Jena none ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana nawe nongeye kubashimira cyane bakunze ba birakoreka niyo mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose ndabakunda cyane kandi ndabashimira mbikuye ku mutima Imana ibahe umugisha hari kwimvura nyinshi pe nagerageje kujya ahantu hatumvika imvura itapfa kumvikana cyane ariko ntabwo byabura hanyuma icyo nateguye muri iyi videwo murabona hari igihe umuntu avuka nibyo twese ntawuhitamoho azavukira nyine twisanze ku isi twisanze twaravukiye mu miryango twavukiyemo ariko kandi akaba ubwo usanga uziritse bitewe n'aho wavukiye wenda wavukiye mu muryango ugira za karande ugira biriya bintu bita za nyabingi biriya rero bifite ukuntu byigarura abantu bo mu muryango ugasanga bibangirije ubuzima abatabizi kuko ababizi bo wenda nk'ababyeyi babyaye abana noneho bakabibabwira baba bafite ibyo babakorera noneho bya bintu byabo ntibizabangize ariko sinzi ntabwo byabura uko byagenda kose n'igihe umubyeyi apfata arabikubwiye cyangwa se yanabikubwira ukavuga mu izina rya Yesu iyo usenga birumvikana ko rwose umubura munesha ikibazo ni ukuvuga mu izina rya Yesu utanarikoresha ibikwiye byacyo utanazirikana imbaraga zabyo ngo wibohore kuri bya bintu mu izina rya Yesu turivuge mu kanwa nyine tunarishyira mu bikorwa turihe agaciro rifite ugasanga wenda nk'umubyeyi arakubwira ati mwana wanjye rero twagukoreyeho ibi ngibi uzashaka akanya bigenda ukunguka kandi bibaho ugasanga ugiye gutokesha nibura udafite n'imbaraga zirikoresha nyine ni ugutokesha ku munwa muri twebwe wenda ritarimo nizere ko mwumvise icyo nshatse kuvuga noneho nk'umubyeyi akaba yakubyara bikagenda gutyo noneho akaba yava mu mubiri atabikubwiye cyangwa se mugatandukana ukaba nko mu gihugu kimwe nawe akaba mu kindi ntabyo yakubwiye cyangwa se utajya no gusenga mu bya bintu bikuveho ugasanga gahunda zawe zose ziraziritse kujya mu kindi gihugu ugiye gushaka ubuzima ukagerayo bikagucanga ugakora bikanga mu gihe abandi bakora bigakunda iterambere ukaribura ukabura no kuba hafi y'umuryango mbese ukabura byose nk'ingatimenya ugasanga ahubwo na hahantu wagiye uzi ko ugiye gushakisha abo wasize nibo bagufashiriza hahandi byitwa ko wagiye ugiye gushakishiriza bitewe n'iki n'uko uboshye iyo bimeze gutyo rero ufata igi murabona riba rifunze bishatse kuvuga ngo ibyo byose biba bifunze noneho tugiye kurikoresha iki kugira ngo imigisha yacu uyu mwaka noneho ye kuba ndakorwaho kugira ngo imigisha yacu uko yakabaye uyu mwaka uhereye nonaha tuyibone mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ufata rya gi ukabanza ugasenga ukavuga uti aho mboheye hose imigozi nziritse yose ibyanyaze ubutunzi bwanjye byose ibyafatiriye imigisha yanjye byose aho bituruka hose sinzi aho ariho ariko ntibizongere kumbaho ukundi ukivuga mu izina inshuro zirindwi ukavuga uti jyewe kanaka wa kanaka uvuga amazina ya mama nabasobanuriye impamvu tuvuga mama tutavuga papa okay na papa biravugwa ariko ntibikora kuri mama nk'iyo byavuzwe nk'iyo havuzwe papa aho bikora cyane ni kuri mama kuko karande nyinshi imivumo myinshi ahanini bikomoka ku babyeyi b'abamama kuko ingorane bahura nazo zitandukanye n'iz'abagabo bahura nazo tuvuge umugabo agutera inda akagenda akibera iyo wowe ukagenda ukaruhana wa mwana imivumo uhurira muri kwa kumuruhana ntabwo ariyo papa wahura nayo wenda huba bakagusereza ababyeyi bakagusereza abo mwagendanaga bakagusereza murumva yuko ibyo uhura na byo si byo papa ahura na byo papa w'uwo mwana niyo mpamvu wa mwana najya kwi
bohoraho yaziritswe kwitandukanya n'iyo mivumo azakoresha izina rya mama we twagiye rero ukavuga n'izina rya mama nk'uko nabibabwiye ukavuga ahantu hose uzirikiye ukavuga imigisha yawe yose wanyazwe wenda ujya gusaba akazi wakabonuka akavamo vuba vuba wenda niba warashatse urugo rwawe ntirugenda neza uyu munsi uwo mukundanye se mukundane ejo muhora mutandukana icyangiro ufite byose ukabivuga ku murongo uti nitandukanije nabyo ibindindiza ibisubiza inyuma byose muri uyu mwaka dutangiye uhereye none ntangirane n'imigisha yanjye uko nayigenewe n'Imana umuvumo wose uri kuri umubyeyi wanjye ko muvuga amazina unkurikirana wibagirane uhereye none n'iteka ryose ndi umwana w'Imana ntabwo nzigarurirwa n'ikibi ntabwo ikibi ari cyo kizatsikamira ubuzima bwanjye ndi umwana w'Imana hanyuma ryagi ukarimena shuti uhereye ubwo isengesho ryawe rirumvwa imigisha yawe utangira kubona uyibona gake gakeya ibyo wagiye usubizwaho inyuma ugatangira kubibona mbese muzambwira mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharinge no ku bandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.